Irampyisi ngo ninza bamema nuko iri guri kunyoshe kajya kunyohera mu buyoga. Ubwo uracikira. Umurimo nzawurangiza umva. Abisi bagarutse. Ibishyimbo byameze. Ni ngo gushingira umukobwa ufite imyaka 40 n'ingahe aho ndiye. Rwose ntabwo yazabivamo. Ahubwo hazabyiburira buriya bikarambira hasi. Hari icyo naba nkiriwe ndivunagura ubundi dore ko nasigaye mu rugo ndi njenyine. Ibirayi inkweto z'umugore nambaye se ubwo yagwingiye izi za nyiramaguri ngo mu murima w'ibishyimbo byameze ngo ntabwo byicaga ibishyimbo. Abandi abarikwa kugenda murakandagira yigengesereye ngo atabica amaguru n'amabuno cyangwa ugasanga imitwe yawe unayikuyeho. Wasiranye n'imbwa ngo ninza abami makuru yambwiye ngo iraza kumfasha akaba ataje ndamumurima. Uramwaye mayoga mwanange ubwo ngubwo. Riri. Wajya ukabagana gore niba hari urangurira. Nakoresheje kuri ruza se. None se ko nta message nabonye. Kunganyereka raporo y'ikintu. Barabara zarakari kamwe. Cyangwa mushaka kwindura kabara Akira. Sawa. Nile. Shaka raporo ubundi ndebera raporo y'icyumweru cyane. Ne raporo y'icyumweru ndisize hano hejuru zisigaye. Nta mafaranga mfite. Aho duhereye niho abo ngabo nabo ninditse nzayanzanira hejuru. Ariko usigaye uratinda gutanga raporo. Narayikohereje ariko sinzi impamvu utayibonye. Ntayo nabonye. Mbaye amafaranga ukumva yongere ushyiremo amusiteri sibyo? Urebe ibigana hari ugomba nasaba make. Akoza muzehe. Munywanyi wanjye nzabamema. Uri guhunjagura udukira. Wanjye pe amase watashe ryari? Ninde? Wewe. Atashe ryari kumuga ntabwo twari dutahanye. Bose mwe gweje uce muzabivamo. Abivamo none ko ari wo murimo mfite ubu ngubu. Nta n'ikindi nkwiriye gukora n'abana banjye ko bagiye mu murimo. Nako mu mirimo iyo mu. Ubu naho uzava rugushingirira. Yego. Uzagera. Niyo myaka izaba 10 ariko nyibyihiringamo. Mbega mbega imbwa we. None se? Ndabami. Wamubwire. Nimugoroba warabimoze ibiki? Jewe kumva. Eka gushingirira. Kugira agapira kamwe. Simba narayagurishije. Simba narayagurishije. None se wowe urukumbura gurisha amacupa bakajya? Yes, ndi kubwira ko harimo nabona ninditse se bano babo bazanyishyura ejo. Ari natumye no kurangura ayandi. Mbasumba rigomba jya muri iminsi kandi banza ari urukumo. Sibyo? Yego ntabwo ndikubona. Rudisirona. Rega n'abakiriya barabuze. Rudisirona kwibuka. Umva ndashaka kugira ngo iyi raporo yawe ishinge. Yinge. Raporo ntabwo yibisubiye. Sibyo? Nta kibazo na Yesu. Nimugoroba. Umva ndashaka kugira ngo uze kongereza raporo yose. Sibyo? Sawa rw'akazi. Yego nawe. Niyo mpamvu uri kubona ni muri iki gicuku nabyukiye mu buriri. Nafere nuzana. Nagiye gukanguka nsanga ndi hanze y'urugi. Mvuye iwawe mburana umuntu n'umwe neza neza. Nsanze hafunze urugi rwagwaditse. Uko rwakagwaditse? Uko ejo cyagiye n'inkinga tujya mu kabari. Nuko nagarutse nkikigera ku muryango wa. Wewe mba ndakumbagaye. Uko nagakumbagaye. Wowe komeza ukumbagara nubwo wagera hepfo muri ntebeko. Ahubwo Ibishingirizo. Shaka ukuntu ubishingiriza. Si ubu ngubu koko wowe ubu uraherera hejuru gushingirira gutya. Ibyo bishyimbo dore imvune. Nambwe nzarangiza uyu murimo. Dore imvune. Dore umurima arima we. Ahubwo se mva nzabamira. Ndi kumva icyaka kimereye nabi. Nshaka. Ndi kumva nkeneye kuvugurura. Ufite amafaranga? Amafaranga. Mbese ahandi wanjanye ntabwo muziranye ntabwo bakongera bakakwindika. Ni kwaswa. Ntabwo kasheshe uragira umururumba. We shaka amafaranga uri ukuntu dushingira ngo no murima. Ubu koko ubu ni inkuru y'imyumbati irimo. Nzabura nimo n'ibihumbi nka bingahe tukajya byo kuja kugura urwagwa. Nzoka ngure kangahe? Ako natiriyo ndicwa n'icyaha. Mwe ngure kangahe? Basi tugende nje kukwiyandikishiriza. Muri mwese bugiraga n'amafaranga. Bagiye gusaba. Ese ntabwo ntabwo yuzuye kandi mbona yuzuye. Kandi bose nawe kuzageza mu bwonko. Natumye 10,000 Aba ni abandi b'amadeni. Use ndabona ari abanyamubere kuko nimugoroba. Byindikisha kagwa uyu murima ndikumva uzijya akoze igihe naziyemo. Reba ndo nubwo nanarenze umutaka. Ubwo none waje kare reka tujenje kukangupe ariko ugenda uri kuzirikana kuri cyo kintu cyo gushingirira. Nzabamema mwana wa mama kubizi ko tutabanye nabi. Kisiko na tata bari baranywanye. Reka nongere nkwibutse. Rebera muri Nyabisekuru. Rebera kwa Ntuza kwa Rutikanga. Rebera muri Mwaga kwa Rutiruka. Izo zose ubu zashi ejo se wavuyemo hari imishingirizo byari birimo ariko ubu ndava hano ubu birangiye kwishingirira kare ke nta nubwo ngo hano irwe ndasha ubuhanga ukoreshaga kuva mbere hose bwabaga hesha tugereye kungurira agacupa iby'amagambo by'ibyo ndabazi mugiraga amagambo icyaka tukici niko bariho nashoje abite sister amahoro amahoro ndabamenye kare kose kumwadashye mutagishero no byageze. Sigomera buryo ukozi waba utanishyuye ibyo bigakunda Ntabwo yatesha kwishyura. Zana natumira ngaho. Dennis uranyindika. Nabajyana muze. Nabajyana. Polisi njya mwambo. Aramuzi namwera. Ajya wakwika. Yamushamukira. Iyo riba handitse binegu ngiye binegu. Binegu twari mutima ni nta. Shaka byanjye bigenda kwera. Shakiramo umugezi ngo uyukare umwavuzi. Amugeze ukuri. Ari njye kugurira. Ukazagiye ejo kugurira. Maze njye mwana shira. Ngo niba kirazira gusuzugura ubusanzwe. Twihangane. Ziryo zisangiwe databuja naje. Songo rweza umugabo kari kengetse ariko amagambo ngo ndagavuga shawa yavuze amazi arasinda abona mugize ukuri ninde muntu ufite akakaboko sibanya yo ku muryango uzasinda nawisubira nakamusinda sha arizeye aho abagore y'iminsi yewe urabishyura wewe n'ubwawe rero ubikirana kwishyura gakavurire nawe ese urukari ndagafunga ntaricaye zabani gabanya akaturuvaye Marenza abami nimba ukomeje kwisanzura cyane inzoga barayisubiza. Ukugabanya umuriro. Umva iyi ngiyi wisubije yagenze. Oya nawe tumara ino. Sawa. Naje kukureba nakubuze. Bimeze bite? Twaraburanye. Urareba nari ngukumbuye bega. Ni hatari. Nusari wagiye ko naje nakubuze. Nakazi. Ubu nananiwe sinigeze njyama none ukona duhise tubonana bega urukona ni hatari. Oya tumaze tumino. Sarugere. Gaza muhereze. Kugira hano isubize yumwe. Nabandi ndabizukunda no kugabanya. Umuriro w'imyuzi yo uraba wayize. Uravuga ngo uranguye. Banza umwibwira umukananye ndakaranye. Cyo ngaho. Ubwo ni icyo gituma nza. Nasi nk'ubu tuvugisha ukuri ko wabura umuntu w'umugabo ko ukazanira umugabo ku icupa rimwe. Singiye aho nyiranditse kugira atazi umukumba azaza arahita umwanya. Iyo urungeho n'ugira ikibazo abo ni ukugira ngo umukumbe. None se ntabambe tuvugane. Sebukende ageze hano majyana kuko se ageze hano mu Rwanda. Bicaye. Awe wewe wicara nta bibi. Nyine bayicara. Nzajya aho gusa guhagaze ku ntebe. Umusaza. Ego se. Nawe njyewe niba njye ndi kumva kukwishyura ibiceri byawe. Kamanze. Ubundi inzoga utanyweye kuri kontwari rwose iyo ntabwo ari inzoga. Ejo bundi mwazinywesheje nicaye aho mukabiranda. Murata uramubwira. Uramubwira. Abyerwe n'uwo jya kumubwira ikizi kitari kumwe. Mubwiye yuko nukomeza kuza mu isoko hano ugahita musubizayo. Ahubwo ndabona ko aka kabari kawe kuzakavamo n'ibarashe. Ndashaka nzahakira. Mureba aje kwishyura mbere. Aje kwishyura mbere. Igisambo imbwa. Nawe numva wamubwira gutyo. Niso babyo amafaranga yanyura koko se yaranyishe. Abandi batwika usibye kubaribwa. Waba ugiye wavuga ngo ugiye kugura umuntu agiye kugurira icupa ukamugurira icupa rimwe. Uzi ko warabisabira indi kinye. Warimaze se? Nurimara bakundi. Yashango tata yabyaye. Soma sha. Ubwo yafitiye. Mugiye mu bintu byinshi. Zaba si utandika inzu. Uri kuri kumuna inzoga. Yewe naho nta kigenda. Wagira ni Ahubwo rero abantu. Burya ukuri kwabo bakugaragaza ku icupa. Buriya ni ukuvuga ngo usibye ko buri gihe uza kundeba tugahurira mu nzira rimwe ukampamagara nkakubwira ngo ntabwo mpari ngiye mu kazi, uri kumva? Ntabwo icyo ari wowe ugomba guhita utekereza ko ntagukunda. Gusa ndagukunda kandi binarenze byanasaze, uri kumva? Ahubwo ni impamvu z'akazi kandi urabizi nta handi mfite nagana usibye hehe iwawe. Urabizi ibyo urabizi. Ese ndakwanga. Niyo mpamvu rero ibintu mba ndi kukubwira utazabona uvuze rimwe wambura kabiri utiyeye ugatangira ukayagara. Reka kuyagara tuza. Yuko nubwo waba utampamagaye njye ndamutse mugutse ku mpamvu z'akazi njye naguhamagara cyangwa nkaza kukureba. Uri kumva? Nindamuka nkubuze nkishakiye undi musheri ku ruhande. Ukuntu byifashe rero uri kumva? Ku bwawe uri kumva ushaka undi? Cyangwa uri kumva ushaka kuguma? Njya gushaka ukamburira umwanya kugira ngende bitenge njye kujya gushaka undi muntu ufite umwanya. We yangeramo. Oya manzu usome. Urukuma ariko urukuma ya maisha ya machanjo wowe. Soma. Ibintu biba bihari icy'ingenzi ni ukujya. Babisome neza. Ariko muranza abantu uzi ko Yabuze. Abana bawe ko ntabwo nkibona bagiye. Bana be babaye ibihomora. Nta n'umwe ukiri. Na muhungu wawe. Nta n'umwe. Cyaga. Twumvikane. Uranyine tugabanye amagambo. Turumbura muri iyi. Uranyine tugabanye amagambo. Hano ntabwo turi kumwe. Aka abana banjye bagize gutya babona akazi ubu bose baragiye. Na wa mukobwa wawe. Uzi ubu ngubu wabonye akazi. Na wa muhungu wawe. Akaguru mwanyeretse bikaba. Akaguru wabaye ibirara reka kujya. Ararane na rumuna karare mu rusika. Aha. Ubu ngubu ejo bundi ndeba ndi papa wawe amafaranga. Agiye gukorera agiye mu mujyi. Ambwiye ko bagiye wa mukuru ari iwawe. Iki ngiki gihe inzira ngo bisera. Wa mukobwa amatafari. Wa undi wa mukobwa amatafari. Mushiki we niwe wagiye mbere mu mujyi. Aramuhamagara akazangira y'akazi. Mushiki we. Mushiki wanjye wawe. Akakubwo si nuva nduza zora duserera. Ariko inzoga baduhaye ibinyeye ako ndikumva atangiye kongeramo. Reka dutahe. Mushiki we wamuteye inda. Enda soma aho utabaye ibyo wanciriye mushasigaye turebe ko twava muri aka kabari kawe. Oya ntabwo nakuroga mu gitego. Turakanywera mu rugo. Oya tunywera. Tugira ute? Ubona kubwira unagurisha.